Kanda subscribe, ubundi dukomeze n'inkuru y'umunsi cyangwa se amateka y'uyu munsi. Amateka y'uyu munsi rero nkuzaniye amateka y'umusore, akaba yitwa Nyaxo, ukunzwe cyane muri filime nyarwanda, sinema nyarwanda, by'umwihariko comedy. Umunyarwenya ukunzwe rero kandi wazamuye benshi barimo Killaman, Regis na Patino, ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Nyaxo, amazina ye nyafurika akaba yitwa Kanyabugande Olivier. Yavukiye mu mujyi wa Kigali ku Gitega, yiga mu mwaka rero wa gatatu nibwo yatangiye ibijyanye na sinema, by'umwihariko rero n'urwenya, kuko n'ubundi akina filime za comedy zisetsa, nirwo rwenya. Yigaga muri Christ Roy, akiga aba mu kigo, bimwe mu byamugoraga kubihuza n'ibyo yifuzaga gukora. Nyaxo rero arangije icyiciro rusange, yakomereje amashuri ye muri Lycée de Kigali, yigaga ataha. Amashusho ya mbere yagiye akora yafatishaga telefone rero ya mama we, akanavuga ko ndetse na mama we ari we wabafataga amashusho, wabafatiraga amashusho rwose akoresheje telefone yiwe. Yigaga rero mu ishami ry'ibijyanye na physique, chemistry na biology, bamwe bakunze kwita PCB. Amanota ye rero yatangiye kugabanuka mu buryo budasanzwe, ku buryo rero atigeze ajya kureba amanota asoza ikizamini cy'ayisumbuye, kuko bamuteraga ubwoba bamubwira ko ashobora kuza ari makeya. Bamubwira ko amanota ashobora kuza ari makeya, bigatuma agira ubwoba, ndetse si we gusa, hari n'abandi byagiye bibaho, natwe ni gutyo byagendaga. Nyaxo rero yatangiye ahembwa 4000 kuri buri gace cyangwa se episode muri comedy yakinaga, by'umwihariko yari make cyane, amafaranga yari make ku buryo bwumvikana. Nyuma yaje rero gusinya amasezerano na Kasuku Media TV, atangira no kugenda abona ibiraka byo kwamamaza bigiye bitandukanye. Ikintu rero cyatandukanyaga comedy z'abandi n'iza Nyaxo ni uburyo yakoreshagamo, nk'uko n'uyu munsi abigenza. Amajwi yakuraga muri filime zo muri Nigeria, ni wari umwihariko wiwe, niwe wabizanye mu Rwanda. Nyuma yaje rero kujya muri Afrimax, ari naho ibintu byari bitangiye gufata indi ntera. Bakundanye cyangwa se badukanye comedy za gisirikare, ari nabwo ba Regis, Pulsa na Killaman n'abandi bisanzemo. Yasaga naho atandukanye na Patino, kuko bari bamaze igihe bakorana kuri Kasuku Comedy. Ubwo rero basaga nkaho batandukanye ubwo yari agiye kuri Afrimax. Rero bakinaga kuri Kasuku kandi comedy zabo zari zikunzwe, baza kongera kwihuza, bakomeza bakorana bisanzwe nk'uko byari bisanzwe na mbere. Amasezerano rero kuri Afrimax na Nyaxo yaje kurangira ashinga chaîne ye ya YouTube, ari nayo abantu benshi bayoboka kuri ubu ngubu. Yanagaragaje ko atari comedy gusa akina, ahubwo na filime zisanzwe abikora kandi neza, kuko ari n'imikino cyangwa se ari gukina ni filime yitwa The Hero, igaragaramo n'imirwano ugakubita kabisa ukagira ngo ni ba bahinde dusanzwe tumenyereye. Nawe wagana kuri channel ye ukareba iyo filime arimo gukina yitwa The Hero, urebe ukuntu uko Nyaxo abakubita wagira ngo ni Akshay Kumar cyangwa se Sunny Deol. Nyaxo rero yigeze gufatwa agiye i Burundi, aho byavugwaga ko yaba yaritambitse imodoka ya perezida w'u Burundi. Nyuma rero yaje no kurekurwa agarutse mu Rwanda, aryumaho, ntiyabivugaho, ntiyabijyana mu itangazamakuru byibuze ngo hagire n'ababimenya. Gusa nyine abimwakuzi twarabimenye. Gusa icy'ingenzi ni uko yagarutse amahoro. Nyaxo rero umunsi umwe avuga ko yagiye aho batoranyirizaga abakinnyi bagomba kugaragara muri filime, biza kurangira bamwatse amafaranga 3000. Ni mu gihe rero. Bamubwiraga ko nibasanga ntabyo azi azishyura andi mafaranga 50,000 byo kumutoza. Nyaxo kandi akomeza avuga ko ahora mu kazi, adakunda kurya iraha nk'uko abenshi babigenza. Yanatangaje ko kandi hari igihe cyageze akiyishyurira n'amafaranga y'ishuri. Abanyarwenya rero barimo Mitsutsu bashimira cyane cyane Nyaxo wabafashije kwinjira muri sinema nyarwanda ndetse muri komedi muri rusange. Nawe rero niba ufite impano, niba ufite uko wabigenza, igaragaze. Nyaxo umusamariya ashobora kukubona nawe akaguteza imbere, akaguha amahirwe nk'ayo yahaye abandi barimo Mitsutsu, umushimira by'umwihariko, ndetse n'abariya bose navugaga haruguru, Kiramani, Regis Patino n'abandi barimo ba Nyaxo. Bivugwa ko Nyaxo kandi ari umuvandimwe we hamwe na wa mupeti witwa Ivan, baravukana, ni abavandimwe batatu bose bisanze mu mwuga umwe. Sasa rero kanda subscribe wowe warebye iyi video, wibuke gukanda subscribe, share, comment na like, ubundi dukomeze n'inkuru zigiye zitandukanye n'amateka muri rusange y'abakinnyi bakunzwe aha mu Rwanda ndetse n'imahanga. Murakoze cyane, Imana. Banyarwanda, Banyarwandakazi, twabazaniye za ntebe z'imigano, turazikora ahangaha dukorera ku kiraro uva Nyabugogo, ku kiraro cya mbere ku Kinamba. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0788440884. Kaze muri Moribambo.